Ikiganiro hagati y'impinja ebyiri ziri mu nda ya nyina zitari zavuka. Ese we nawe wizera ko hari ubuzima nyuma yo kuvuka? Hari isi nshya tuzabamo nyuma y'iyi turimo? Cyane rwose, nizera ko tuzabyarwa hanyuma tugatangira ubuzima bushya tutigeze tumenya. Aha turi mu myitozo y'ubuzima buzaba bukakaye cyane butegereje tukimara kuvuka. Ah, mbega ubugoryi! Ibyo wabibwira injiji. Nta kintu gihari cyemeza ko hari ubuzima nyuma yo kubyarwa. Ubwo se buramutse buhari bwaza bumeze gute? Apfu, uzabeshya injiji, njye sindimo. Nyamara nibyo, urabihakanira ubusa. Hari inkuru nyinshi numvise muri aya mezi 9 maze hano mu nda zigaragaza ko hanze yacu hari ubundi buzima. Izo nkuru zivuga ko hari ibyo ibyitwa urumuri, hari izuba, umunezero mwinshi, ibyishimo bitagira ingano, ibyiyumvo n'urukundo. Urugero, ngo birashoboka cyane ko tugerayo tuzajya turya ducishije ibiryo byacu mu kanwa. Umva ubucucu mbese! Dufite urureri, umukondo w'umura wacu niwo utugaburira. Ntawe utabizi, ntabwo turisha umunwa. Ikindi kandi, ninde wagiye muri ubwo buzima akavuka akagaruka akavuga ibyaho? Ntawe. Ubwo rero izo nkuru zose ni impimbano. Ababyemera ni abanyantege nke badatekereza. Ubuzima buzima iyo amezi 9 ashize, nta buzima nyuma yo kuvuka. Byemere gutyo. Ngaho rero byigumanire. Njyewe mfite uburenganzira bwo kwemera uko nshaka no gutekereza ibinyuranye nawe. Nibyo koko, ntawagarutse nyuma yo kuvuka ngo ambwire uko ubuzima mu isi yo hanze aha buzaba bumeze, kandi koko sinabasha kubikwemeza. Ariko muri njye imbere nizera ko hari ubuzima, ndetse bw'igihe kirekire cyane mu mibare ntazi imyaka buzabaho, kandi ko amaherezo tuzabona mama wacu, umubyeyi wacu, akazajya atwitaho muri buri kimwe cyose. Ngo mama? Urashaka kuvuga ko unemera ko mama abaho? Ah, wigeze umubona? Aba he? Uri injiji. Mama ariho kandi aragaragara, wamubona hose hose, iburyo, ibumoso, hejuru, hasi, hose hose. Niwe gusa, niwe waduhaye ubuzima, niwe utuma tubaho. Aramutse atabaho natwe ntitwaba turiho. Niwe buzima bwacu. Wararindagiye. Kuva n'aho sindabona umumama n'umwe. Ubwo rero nta mama ubaho, c'est tout. Birakureba. Njye nemera ko mama ariho kandi ko ari we buzima bwanjye. Uzafata akanya ibintu byose bicecetse, hatuje cyane, uzamwumva aririmba, uzumva ijwi rye. Njyewe njya namwumva dukorakoraho ari inyuma y'iyi si yacu. Njye nemera ko nituvuka tuzahabwa isi nshya n'ubuzima buzima. Inyuma yo kuvuka hari ubundi buzima. Ubuzima ntiburangirira muri iyi si yacu gusa. Niko mbyizera.